Muraho, nitwa Abi, nkunda kwishima cyane. Waba ushaka kwishimana n'abawe? Tugane tubigufashemo. Urashaka gutungura umukunzi wawe? Mukunzi wanjye, I don't want to lose you. I love you so much. Ndagukunda cyane. Ku nkuru z'urukundo, love story. No. This is the first time I'm walking away Igihe cyose gishize from you. ntabwo nigeze ntekereza ko bizagenda gutya. But this No. is the third time you How? broke something. Gute bigenze gutya? Kwifuriza abawe isabukuru. Ariko ndekura nyine wewe, man, reba ibintu nkoze basi. Ese ubwo basi iyo uza kumbwira? No, ndakwiyamye, ndekura. Wapi man, ndeka basi. Reba abantu bahari n'ukuntu umeze. Basi iyo uza kumbwira nkanambarana neza. Ndetse no muri ibi bihe by'ubunani, tugane tugufashe kwifuriza abantu iminsi mikuru. Umubyeyi wawe mu mpera z'umwaka, byose mbikesha mwebwe. Mwambereye byose, mwampaye byinshi, ndetse mukomeza no kumpa ibyo nkeneye muri ubu buzima. Sinzi icyo nabitura, ariko ndabizi ko Imana izabahemba, kandi ndabakunda ababyeyi banjye guhambira. Mbese waba ushaka no gutungura uwawe? Wow, yeah! Ngira ko ari njyewe wabikoreye basi. Ndishimye cyane, ndishimye cyane basi, ubyumve. Wow, thank you. I love you, I love you, I love you, I love you, thank you. Basi sinzi ukuntu nabikubwira, gusa nyine ndishimye mu mutima wanjye, basi ubyumve. Keep telling myself Family stories, celebrations, instead. BD n'ibindi byinshi byiganjemo amagambo watunguza abawe, abakunzi bawe. Ku bundi busobanuro waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp kuri nimero ziri muri screen yawe.